Turabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Iyi ni isaha yivuga butumwa ikorwa n'itorero rya Prayer Palace Church. Ni isaha tubahaye ikaze kugira ngo dusangire uyu mwanya w'ijambo ry'Imana, aho tuvuga ubutumwa bwiza bwa Kristo. Turashimira ubuyobozi bw'itorero rya Prayer Palace kuri mwanya bwatugeneye, kandi tugashimira n'ubuyobozi bwa BTN kwa butwemerera ko twagira uyu mwanya tukavuga ubutumwa bwa Kristo, kuko nicyo twahamagariwe gukora kuri iyi si. Muri kino gitondo, mbere yuko tugira icyo tuvuga, reka dusenge. Uwiteka Data, mu izina rya Yesu Kristo tuguhaye icyubahiro kandi turagushimiye ko wabanye natwe. Turanezerewe kuba twongereye umunsi wo kubaho, kandi mwami akaba ari umunsi w'umunezero, umunsi w'ibyishimo, kuko tuzi ko hari abatagize aya mahirwe yo kongererwa umunsi wo kubaho. Rero turabikubahiye muri iki gitondo kandi turagushimiye. Turagusaba kugira ngo ukomeze kubana natwe uko watwemereye ko umugambi wawe ukomeza muri twebwe, n'abo washimye ko baza kumva ubutumwa bwiza. Turagusaba kugira ngo imitima yacu iyoborwe nawe, kandi kuri uyu munsi mwiza w'umugisha tubone ibyiza watugeneye, kuko tuzi ko buri munsi wose ugira ibyiza byawo. Reka imitima yacu yakire ijambo ryawe, kandi Umwuka Wera akomeze kuganza kugeza igihe tuza gusoza twe kwiyobora, ahubwo tuyoborwe n'ubuntu bwawe n'Umwuka Wera. Reka ijambo ryawe rikore ku mitima y'ubwoko bwawe, kandi uduhe ubwenge bukwiye bwo kuryakira no kuryumva, kugira ngo turusheho guhinduka, duhinduke ibyaremwe bishya, kandi dukore umurimo wa Kristo uko bikwiye, kugeza ubwo azaza, azasange turi maso kandi twiteguye, tubone ubugingo buhoraho. Urakoze rero Kristo kuri kumwe natwe, urakoze kugiye kutuyobora, urakoze kuri buze kubana natwe kugeza dushoje, mu izina rya Kristo umwami wacu, amen. Muri iki gitondo cyiza Imana yaduhaye kuri uyu munsi mwiza Kristo yatwongereye kubaho, turashima Imana kandi turanezerewe, tunejejwe n'uko tugiye kuvugana n'ubwoko bw'Imana amagambo aboneka mu byanditswe. Ariko umutwe w'amagambo cyangwa se teme iravuga ngo ubwami bw'Imana buhindura. Mu rundi rurimi, Kingdom Transformation Mandate, cyangwa se manda de transformation du royaume. Aho ni mu rurimi rw'Igifaransa, umuntu agerageza gucirira agerageza kubihuza n'ururimi rw'Ikinyarwanda, twumva ko ari ubwami buhindura. Ubwami tuvuga buhindura ni ubwami bw'Imana, ni ubwami bwa Kristo, ni ubwami buruta ubundi bwami, kuko Yesu Kristo yigisha abantu gusenga, mu gihe bamusabaga ngo abigishe gusenga, yarababwiye ngo muri Matayo ibice bitandatu duhere ku murongo wa cyenda, yaravuze ngo uwo musenge mutya muti: Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe. Ku murongo wa cumi aravuga ngo ubwami bwawe buze. Impamvu yavuze ngo ubwami bwawe buze nuko suko hatari hasanzwe hari ubundi bwami ku isi. Bari bari mu bwami bw'Abaroma, bari bayobowe, bari bafite uburyo bategetswe, ariko hari ubundi bwami bwagomba kuza mu buzima bwacu, hari ubundi bwami buruta ubundi bwami, hari ubundi bwami buhindura amateka, hari ubundi bwami buhindura imibereho, hari ubundi bwami buruta ubundi bwami. Haleluya. Ubwo bwami nibwo Kristo yabwiye abigishwa abigisha gusenga ngo muvuge ngo ubwami bwawe buze. Iryo sengesho twese turarizi, tuzi umumaro w'ubwami bushya bwa Kristo kubamaze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Iryo jambo ntabwo cyangwa se uwo murongo ariwo tugenderaho muri iyi teme dufite y'uku kwezi. Umurongo tugenderaho uri mu Bakorinto ba mbere ibice bine umurongo wa 20. Turabizi neza ko umurongo uravuga ngo kuko ubwami bw'Imana si amagambo, ahubwo ubwami bw'Imana ni imbaraga.
itandukaniro ry'ubwami Yesu yabwiraga abigishwa be ngo basabe ryagaragazwaga n'uko ubwo bwami bw'Imana, ubwo bwami bwa Kristo, ubwo bwami bw'ijuru butandukanywa n'ubundi bwami bwose tumenyereye, butandukanywa n'ubundi bwami bwose bwabayeho, kuko ubwami bw'Imana n'ubwami bw'imbaraga, n'ubwami buhindura, n'ubwami bubeshaho, n'ubwami budasanzwe. Buriya iyo turebye mu buzima busanzwe, abami batandukanye niko twagiye dusoma, niko twagiye twumva, kugira ngo ubwami bukomere bwagiraga intambara, kugira ngo ubwami bwaguke bwafataga igihe cyo gufata abasirikare bakabatoza, bakajya kwagura igihugu barwanye, bakajya kwagura igihugu habayeho kumena amaraso, bakajya kwagura igihugu habayeho ko hari abantu bapfa, kugira ngo igihugu cyaguke, igihugu kigira amahoro, nuko habaga bakirwanirira. Ariko mu bwami bw'Imana Kristo yavugaga, Kristo yabwiraga abigishwa be, natwe tubwirwa uyu munsi, ubu ni ubwami, twavuga ngo si ubw'amagambo, ni ubwami bw'imbaraga, ariko budasaba kurwana, budasaba ko habaho urugamba, budasaba ko abantu bamena amaraso, kuko hari uwamennye amaraso kuri ubu bwami bw'Imana. Hari umugabo umwe wamennye amaraso kugira ngo tube tubwicayemo, tube tubuturijemo, tube tubunezerewemo. Hari umugabo wamennye amaraso ari we Kristo watumye ubu bwami gushobora kuba ubwami bukomeye muri twebwe, tukabwicaramo tuguwe neza, tukabwicaramo tutarwanye, tukabwicaramo tutagiye ku rugamba nk'uko abandi bisi babigenzaga. Rero arababwira ngo ubwami bwawe buze. Ubu bwami bwa Yesu yabwaga bugomba kuza, ntabwo tubona umujyi bwari bwicaremo, nta nubwo tubona ahantu bwari buje kuba ngo bavuge ngo ubu bwami buzaza bube i Kigali, cyangwa se ubu bwami buzaza bube i Rwamagana, cyangwa se bube i Butare, cyangwa se mu kindi gihugu. Nta nubwo ubu bwami bw'Imana buvugwa bwagombaga kuza ngo bube muri Isiraheli cyangwa se Yerusalemu, kuko gihe niho bari bari. Ubu bwami bw'Imana Yesu yavugaga ngo duhamagare cyangwa se tububwire buze, kuko dufite ubutware bwo gusaba tugahabwa, kuko twahawe iryo sezerano ritubwira ngo musabe muzahabwa, mukomange muzakingurirwa, mushakashake muzabona. Rero yatubwiraga ngo nituvuga ngo ubwo bwami bw'Imana buze, ubwo bwami bugomba kuza muri twebwe. Ubwami bw'Imana bugomba kuba mu buzima bwacu, ubwami bw'Imana bugomba gutura muri twe. Iyo bamaze gutura muri twe, habaho transformation, habaho guhinduka, habaho kuba uko utari usanzwe uri, ugasanga ufite indi myumvire, ugasanga ufite indi mitekerereze, ugasanga ufite indi mikorere, ugasanga ufite ukundi kuntu ibintu bigenda. Abandi bantu batari babona iby'ubwo bwami bagasigara babaza ngo mbese byagenze bite. Hanyuma igisubizo kiba cyoroshye, kavuga ngo ubwami bw'Imana buri muri twe, ubwami bw'Imana buri muri njye, ubwami bw'Imana buri muri uriya muntu. Dushobora kubona ko hari ikirimo gukoreka mu kirere cy'umuntu, dushobora kwibona ko harimo ikirimo gukoreka mu buzima bw'umuntu, kubera ko ubwami bw'Imana yamaze kubutuza muri we, kubera ko ubwami bw'Imana bwaje atari ubwo kuvuga gusa. Dufite abantu benshi bazi kuvuga. Hari abagabo hanze hano bafite ibyanditswe, baravuga bakakwemeza, bakakwereka imirongo, bagahindura ukumva koko ibyo bavuga byakabaye bifite ishingiro. Ariko washaka imbaraga zabyo ukazibura, washaka icyo birimo gukora ku buzima bwabo ukakibura, washaka wababaza urugero rw'icyo ibyo bavuga byaba byarakoze mu buzima bwabo bakabibura. Kubera ko ubu bwami bw'Imana bwarenze kuba amagambo, bwarenze kuba ibyo umuntu yibwira, bwarenze kuba ibyo umuntu asoma gusa, ahubwo bwabaye ijambo, ijambo rizima, ijambo ryaremye. Ubu bwami bw'Imana burimo ijambo rikomeye, ijambo rihindura, ijambo rikuraho rikagira iryo byimika, ijambo rigira iryo ibyo ryigizayo, ijambo bukagira, ijambo rikagira ibyo ritera mu buzima bwacu bikagaragarira abantu. Ntabwo turabo kuvuga amagambo gusa tudafite ibikorwa, ntabwo turabo kuvuga amagambo gusa tudafite ibihamya by'uko iri jambo riva muri ubu bwami. Ntabwo turabo kuvuga amagambo adafite ahashingiye, ahubwo harimo ijambo rikiza, harimo ijambo rihindura. Guhinduka kwacu ntabwo gushingiye ku kintu icyo ari cyo cyose, guhinduka kwacu no gukomera kwacu gushingiye ku ijambo riri muri ubu bwami, kuko ubu bwami buyobowe n'umwami usumba abami.
riyobowe ubuyobowe n'umwami uri hejuru y'abandi bami. Dusomye mu Bikorinto ba mbere ibice bine nk'uko twahawe iri jambo riravuga ngo ubwami bw'Imana si amagambo, ubwami bw'Imana ni imbaraga. Izi mbaraga turazikeneye, izi mbaraga zikora ibintu bitangaje, izi mbaraga zikora ibintu abantu benshi bagatangara. Mu gihe cya Yesu Kristo izi mbaraga zari zihari, kuko Yesu yaravugaga abantu bakavuga ngo no mu mivugire ye afite ubutware, no mu mivugire ye afite ubutware buri ku rurimi rwe, ngo aravuga bakumva ubutware hejuru y'ijambo avuze. Ni ukuvuga ngo ubu iri jambo Kristo yavugaga ryari ritandukanye n'amagambo y'abafarisayo, ryari ritandukanye n'amagambo y'abigishamategeko, ryari ritandukanye n'amagambo y'abasadukayo. Bari bafite imizingo y'ibitabo, bari bafite ibyanditswe bya Mose, bari bafite ibyanditswe byinshi bitandukanye. Ariko nubwo bari babifite, bari bageze ku rwego bitakirimo imbaraga zahindura, bari bageze ku rwego aba Bayuda bari babifite basigaye bakeneye ibimenyetso. Baratubwira ngo Abayuda babaga bakeneye ibimenyetso. Nubwo Yesu yabaga yavuze, bari baramenyereye ko ijambo ritagira icyo rikora, bari baramenyereye ko baramenyereye amagambo menshi badashobora kugira ijambo na rimwe bakumva ngo rigire icyo rihindura, ahubwo bagasigara bakeneye ibimenyetso. Hanyuma ku ruhande hari Abagiriki. Aba Bagiriki bo bari abanyabwenge, bo babaga bakeneye noneho ijambo ry'ubwenge, bagasigara bumva bakeneye ko umwami Yesu navuga, cyangwa se ba Pawulo babagezemo baza kuvuga ibintu by'ubwenge bitandukanye n'ibyo bari bazi, bitandukanye n'ibyo bari bamenyereye. Kuri bo ijambo ku Bagiriki ryari ubwenge, ariko ngo ku Bayuda babaga bakeneye ibimenyetso. Rero ntabwo muri ubu bwami ibimenyetso ntibyabuze, muri ubu bwami bw'Imana ibitangaza birahari, muri ubu bwami bw'Imana kuko tuzi neza yuko abantu bakira mu buryo butandukanye. Yesu ashimwe cyane. Abantu bakira mu buryo butandukanye. Kwakira iby'ubwami bw'Imana biva ku myumvire y'umuntu, biva ku mitekerereze y'umuntu, kandi abantu batekereza mu buryo butandukanye. Abantu batekereza mu buryo buciriritse, hariho n'abatekereza mu buryo bugereranije, hariho n'abatekereza mu buryo bwo ku rwego rwo hejuru. Abantu rero bagiriwe ubuntu bwo kugira imitekerereze yo ku rwego rwo hejuru, bajya bakomezwa n'ijambo, hatabayeho ibitangaza, hatabayeho ibimenyetso, ahubwo iri jambo ubwaryo rigakora mu buzima bwabo, rigakora rikagira imbaraga, ubu bwami bukaganza muri bo, noneho imbaraga z'ubu bwami baheshejwe no kumva ijambo zigasigara zihindura aho batuye, zigasigara zihindura ubuzima bwabo, zigasigara zibereye ibimenyetso ababegere n'abari iruhande rwabo, kubera ko iri jambo ryo muri ubu bwami ryahindutse imbaraga ku buzima bwabo. Hari n'abandi ijambo ritagira icyo rikora, atari ijambo ry'imbaraga, atari uko ari ijambo rifite ubushobozi, ahubwo kubera ko imyumvire yabo iri hasi, bagasigara bahindurwa n'ibimenyetso n'ibitangaza. Yesu ashimwe cyane. Rero Yesu aratubwira muri Matayo 6:33, aravuga ngo ahubwo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ngo nibwo ibindi muzabyongererwa. Niko muri Matayo 6:33 hatubwira. Ubu bwami bw'Imana Yesu yashishikarizaga abantu ngo tubushake, byari ukugira ngo nibumara gutura muri twebwe, nibumara kugera muri twebwe buhindure. Twe kuba turi abantu basanzwe, twe kuba turi abantu bamenyerewe, twe kuba turi abantu bari cheap, bari ku rwego rwo hasi, ahubwo kubera ko ubu bwami bw'Imana buruta ubundi bwami. Ubwami bw'Imana buruta ubwami bwa Nebukadinezari, ubwami bw'Imana buruta ubwa Babiloni, buruta ubwa Abamedi n'Abaperesi, buruta ubwa Alexandre Rugara. Twagombaga kuba dufite ubwo bwami, kandi koko n'uyu munsi turabufite. Ubu bwami ngo tubushake, nitumara kububona tuzongererwa ibindi. Bivuze ko muri ubu bwami nta kibuzemo. Muri ubu bwami harimo ubuzima, muri ubu bwami harimo amahoro, muri ubu bwami harimo imibereho, muri ubu bwami hariho gukira indwara, muri ubu bwami hariho gukira ubukene, muri ubu bwami harimo gukira ubugumu, muri ubu bwami harimo ibintu byose
umuntu yakenera harimo ubuntu byose umuntu ubufite abafite amahoro abafite umudendezo abafite umunezero haleluya Yesu ashimwe cyane rero ubu bwami bufite imbaraga muri zo muri bwo bwo guhindura ibyanze guhinduka bufite imbaraga muri bwo bwo gukora ibimenyetso ku buryo n'abandi badafite imyumvire yatuma bahinduka badafite imyumvire yatuma babasha kubusingira ibimenyetso biburimo n'ibitangaza biburimo n'imbaraga z'ubu bwami zishobora gukora ibintu bifatika abantu bagahinduka badahinduwe nuko bumvise cyane kubera ko ubwo bushobozi bwo kumva batabufite ahubwo bagasigara bahinduwe nuko hari ibyo babonye Yesu kuko muri ubu bwami atari ubwi bw'amagambo ahubwo ari ubw'imbaraga izi mbaraga hari icyo zakora zikikagaragarira abantu izi mbaraga ziri muri ubu bwami hari aho zinjira hari aho zigera hari ubwo bwami bugera hagasigara atari ukuvuga ahubwo hakagaragara ibimenyetso n'ibitangaza biturutse kuri izi mbaraga zo muri ubu bwami kuko ijambo ry'Imana ryatubwira mu Bikorinto mu byakozwe n'intumwa 14:17 ndavuga agace gato ngo ariko ntiyirekeraho itagira icyo kuyihamya kutirekeraho itafite icyo kuyihamya iyo ni Imana bavuga Imana hari ubwo tuvuga ubutumwa bwiza hari ubwo tubwira abantu iby'Imana ikora hari ubwo tubwira abantu iby'Imana yakoze hari ubwo tubwira abantu bakumva ari ibitangaza cyangwa se bakumva bibari kure kuko batigeze babona icyo Imana yakoze mu buzima bwabo cyangwa se kubera ko twamenyereye kubyuka turabimenyereye ukumva birasanzwe ntabwo wumva ko harimo imbaraga z'Imana kuba uri muzima kuba wabyaye bitarabanje kukugora kuba utaravutse ngo ubuzima bugukubite hasi umunsi umwe uzabusohokemo ukabona uraho umuntu agasigara yumva ko ari ibisanzwe ariko reka mbabwire ubu bwami bw'Imana bujya buzana ibintu bidasanzwe ubu bwami bw'Imana kuba dashobora kubwumvishwa n'amagambo bujya bugira ibimenyetso n'ibitangaza kuko ijambo ryavuze ngo ntiyirekeraho idafite icyo kuyihamya hagomba kuba hari ikintu hari imbaraga zihindura hari imbaraga zishobora gutuma umuntu ahinduka zivuye muri ubu bwami zishobora gutuma umuntu ava ku ruho yarari agahinduka undi wundi bitavuye kubera ko havuzwe amagambo ahubwo habonetse imbaraga zo muri ubu bwami zishobora gutuma umuntu ahinduka akavuga ngo nabibonye koko ubu bwami bw'Imana buri mu muntu haleluya tubonye mu byakozwe n'intumwa 5:6 ngo Stefano wari wuzuye ubuntu bw'Imana n'imbaraga yakoraga mu bantu bitangaza n'ibimenyetso bikomeye Stefano yarabwirizaga Stefano akavuga Stefano ariko noneho kubera ko abayuda nkuko no mu gihe cya Yesu bari bameze batemeraga iby'amagambo bahoraga bafite amagambo yo guhinyuza ibivugwa by'ubu bwami bwa Kristo batanabwemeraga kuko ubwami bari bakeneye ubwami bifuzaga ntabwo ari ubwami bareba mu buryo busanzwe bari bakeneye ubwami bubakura ku ngoma y'Abaroma rero kubera ko Stefano n'abandi bagabo bavugaga ubwami bwa Kristo bwo wapfuye akazuka ntabwo babwumvaga none kutabwumva ngo bigatuma Stefano akora ibitangaza n'ibimenyetso bakabibona bamwe bakemezwa n'ibitangaza mu mwanya wo kwemezwa n'ijambo rero ibi bitangaza n'ibimenyetso byavaga muri zambaraga z'ubwami byavaga muri zambaraga zavuye mu bwami kuko tuzi ko mu bwami ubwo ari bwo bwose bugira imbaraga bugira igisirikare gikomeye bugira igipolisi gikomeye bugira intwaro zitangaje noneho uyu munsi ho biranakabije hari ubwami bufite n'intwaro za kirimbuzi ku buryo bakubwira ngo aha ni wakoraho aha ni waharenga abantu bagahora barebana ariko nta gutinyuka kurenga umurongo kubera ko batinya izo ntwaro za kirimbuzi rero ntabwo muri ubu bwami bw'Imana wo ntabwo bisaba ubwa imbaraga za kirimbuzi ntabwo bisaba izi ntwaro zikomeye ubwami bw'Imana ubwabwo bufite imbaraga zishobora gukora ibyo intwaro za kirimbuzi zitakora intwaro za kirimbuzi zakwica ariko ntizarema intwaro za kirimbuzi zakwica ariko ntizazura wapfuye intwaro za kirimbuzi zakwica ariko ntizahagurutse ikirema intwaro za kirimbuzi zakora kuko nibyo ubwo bwami bukora ariko ubwami bw'Imana bukora iby'ubutwari bukora ibituma abantu bizera Imana isumba byose bukora ibituma Kristo wapfuye akazuka agaragara
mu bantu agaragara no mu batari bamumenya. Haleluya. Haleluya. Rero dufite ingero nyinshi za ubwami bw'Imana bwagiye bukora, bugakora n'imbaraga ibintu bigahinduka. Tugeze nko ku mugabo witwa Isaka, yari mu gihe cya Aburahamu, umuhungu wa Aburahamu. Ntabwo yavuze amagambo menshi ari Gerari, ntabwo yavuze ngo abwire, ntabwo tubona abwiriza abantu b'Igerari, ntabwo tubona babwira ibitangaza n'ibimenyetso by'Imana ya se Aburahamu. Icyo tubona nuko ubwami bw'Imana bwari buri muri we, ubwami bw'Uwiteka bwari butuye mu buzima bwe, Imana ya se Aburahamu, ngo bwatumye ahinga, atera imbuto mu gihe cy'amapfa, atera imbuto mu butayu. Ntago babonye yuhira, ntago babonye avomerera. Icyo babonye ngo nuko babonye yeza inkubwo inshuro ijana z'ibyo yajyaga yeza. Abantu baratangara, abantu bibaza ibibaye, ngo bituma umwami wo muri icyo gihugu ahaguruka araza aramubwira ngo tuvemo. Nawe tekereza, umuntu ni umwami nyirigihugu, wowe uri umusuhuke, ntacyo ufite kidasanzwe kikugaragazaho ubundi butware n'ubushobozi. Ariko muri wowe, kubera ko hari mu bwami bw'Imana, hari imbaraga zije zirakora, imbaraga zinjiye mu murima wawe, imbaraga zinjiye mu matungo yawe, imbaraga z'ubwami bw'Imana ziri muri wowe zirinjiye, zituma imyaka yawe yera nta mvura iguye. Ntabwo bigeze batubwira ngo imvura yagwaga kwa Isaka ngo ahandi hakikije imvura ntigwe. Ntabwo bigeze batubwira ngo Isaka yari afite abagaragu benshi bakagira n'amariba ku buryo bajya kuhirira imyaka. Icyo batubwira ni uko imbaraga z'ubwami bw'Imana zagiye mu murima wa Isaka akeza, akagira inkubwo ijana. Noneho bigatandukanya ubwami bw'Imana buri muri Isaka bwatandukanye n'ubwami buri mu mwami w'Igerari. Bituma abantu bibaza ibibaye, bibaza ibirimo gukoreka, baravuga ngo uno muntu atandukanye natwe. Mu yandi magambo, watangariye igitangaza cyabaye ku muntu, byanze bikunze wagira amatsiko yo kumenya Imana akorera. Ntabwo batubwira ko umwami w'Igerari yahindutse, ntabwo batubwira ko umwami w'Igerari yambaje Imana ya Aburahamu na Isaka, ariko icyo tuzi cyo mu buzima bwacu busanzwe bwa buri munsi, ubonye ikintu cyakoretse kwa runaka ukamenya aho ibintu byavuye, ntabwo wabura kwifuza kuba muri ubwo bwami. Ntabwo umwami w'Igerari yabuze kwifuza kuba muri ubwo bwami. Ntabwo umwami w'Igerari yabuze kwifuza kuba yatunga Imana ya Isaka muri we, hatabaye ko avuga amagambo, hatabayeho ko Isaka bwiriza, hatabayeho ko Isaka hinduka. Mu yandi magambo, ivuga butumwa ryarakozwe mu gihugu cy'Igerari. Mu yandi magambo, ivuga butumwa ryarakozwe muri abo banyamahanga. Bimenyekana ko hari ubundi bwami buruta ubundi bwami, hari ubundi bwami budasaba amazu yo ku isi, hari ubundi bwami budasaba yuko abantu bubaka umudugudu ahantu bavuge ngo uyu ni umudugudu w'ibwami, hari ubundi bwami budasaba ko bubaka mu rukari. Haleluya. Hari ubundi bwami budasaba ko bubaka runaka mezo branche nkuko tubizi, ngo tuvuge ngahangaha ngo bageze ro capitol, ngo bageze ngo kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bahita ro capitol. Hari ikindi gihugu nabonye bita kuri mezo y'ubururu. Haleluya. Bikamenyekana kahangaha ariho perezida aba, ariho atuye. Ntabwo ubwami bw'Imana yacu busaba ko babwubakira amazu, ahubwo ubwami bw'Imana yacu buba mu mitima yacu, bugasigara bukora iby'imbaraga hanze, hanyuma ababibonye bagasigara bibaza bafite amatsiko yo kumenya ubwo bwami. Aho ngaho niyo ivuga butumwa ryacu rishingiye, kuko ubwira umuntu ibyakubayeho, ubwira umuntu ibyo wabonye, ubwira umuntu ibyo arimo kureba n'amaso, akakubaza ngo ni ibiki byabaye. Ni Kristo wabikoze. N'ubwami bw'Imana buri muri iki, n'ubwami bw'Imana buri muri uriya muntu, n'ubwami bw'Imana buri muri runaka. Haleluya. Ubwami bw'Imana burahindura. Iyi teme iravuga ngo byamfashije kuyumva mu rurimi rw'Igifaransa ngo ni manda. Manda ni nko kuvuga, ni nka rekomandasiyo, ni nko kukubwira ngo iyo umuntu aguhaye manda, ni nko kukubwira ngo ndagutumye. Nk'uko ngo ubwami bw'Imana bwatumwe cyangwa se bwaziye guhindura
Hallelujah. Kugira icyo bukora. Iyo tubuhamagaye mu buzima bwacu, ikibuzana ntabwo ari ukugira ngo tubuzinire nk'uko abisi tubabyinira, ntabwo ari ukugira ngo tubukomere amashyi nk'uko abisi bakomerwa amashyi, ntabwo ari ukugira ngo kera ngo abami barabahekaga. No, ubwo bwami bw'Imana iyo buje, buza kugira ngo habeho impinduka, iyo mpinduka itume hari n'abandi bagira amatsiko yo kuza kububamo. Hallelujah. Habi hano abandi bagira amatsiko yo kuza kumva ibibuberamo. Iyo baje kumva ibibera muri ubwo bwami, iyo baje kureba icyo Imana yakoze iwawe, iyo baje kureba icyo ubwo bwami bwakoze muri wowe, iyo baje kureba icyo mbaraga z'Imana z'ubwo bwami zakoze muri wowe, nibwo byitwa ivugabutumwa. Bihinduka ivugabutumwa kuko ufata umwanya wo gusobanurira abantu, ufata umwanya wo kubwira abantu. Niyo bataje no kubareba, ugira n'amashyushyu yo kubwira abantu. Ntabwo mwamenye ibyo Imana yakoze mu rugo rwo kwa runaka, ntabwo mwamenye ibyo Uwiteka yakoze hari ahantu, abantu ukabaha ubuhamya bw'iby'Imana yakoze kubera ku bwami bw'Imana. Aho buri burivugira ntabwo buceceka. Hallelujah. Tubona umugabo witwa Pawulo. Yesu ashime cyane. Pawulo ngo umunsi umwe avuga ubutumwa, ngo arabuvuga yicaye ahantu muri etaje, ngo arabuvuga burira, arabuvuga ijoro riragwa, ngo bifata amasaha n'amasaha, ngo bacana amatara menshi. Hanyuma mu bantu baje kumva ubwo butumwa, baje kumva ayo magambo, nk'uko natangiye mbivuga, mu bwami bw'Imana bufite imbaraga zitandukanye. Hari abantu bumvishwa n'amagambo n'ijambo ryavuze, kuko ijambo rya Kristo naryo ni imbaraga zikomeye. Hari abantu bumva ijambo bagahinduka, hari abantu bumva ijambo bakaba transformed, ariko hariho n'abandi ijambo ritabasha kugira icyo ribakoraho kuko imyumvire yabo iri hasi. Abo ngabo rero bari bose muri ubwo buryo bubiri. Bari abantu baje kumva ijambo Pawulo avuga, baje kumva rikabakora ku mitima, barakomeza bararyumva. Ariko hari n'abandi bari bahari bari basinziriye, kuko ijambo ryavuzwe bageze aho bumva ntabwo hari barimo guhinduka, ahari byabaye too much, byabaye byinshi, barasinzira. Muri abo basinziriye hari harimo umugabo witwa Utuko. Haleluya. Kubera ariko Pawulo ubwami bw'Imana bwari muri we, ubwami bw'Imana bwari butuye mu buzima bwe. Pawulo ngo aravuga arongera aravuga, bwa bwami bw'Imana buri muri we butangira guhindura abantu. Bamwe barahinduka ariko abandi barasinzira. Mu basinziriye umugabo witwa Utuko ngo hanuka mu idirishya yikubita hasi. Haleluya. Icyo kwikubita hasi kwa Utuko cyakoze, Utuko yarapfuye. Gupfa kwa Utuko abantu bose barabimenye, abantu bari muri icyo cyumba bose barabimenye, ari ba bandi bahindurwa n'ijambo, bakunze ijambo, bumva ryo ririmo gukora mu buzima bwabo, ari na ba bandi bahicaye gusa. Kubera ko iyo twicaye tuvuga ubutumwa, iyo turimo kuvuga ijambo ry'Imana, uhagaze imbere y'abantu cyangwa wicaye imbere y'abantu, ubureba barimo kumva, ubureba n'abatarimo kubyumva, abo bitarimo gufataho, kubera ya myumvire tuvuga, kubera ya mitekerereze ya muntu tuvuga. Ahandi dusabwa gusaba ubwenge, nk'uko muri Yakobo 3:17 hatubwira ngo dusabe ubwenge buboneye, ubwenge bw'imbaraga, dusaba ubwenge kugira ngo tubashe gusobanukirwa ibyo byinshi tubona n'ibyinshi twumva. Haleluya. Rero Utuko arapfa. Utuko apfuye, hari imbaraga za bwa bwami zari ziri muri Pawulo zagombaga kugira icyo zikora kugira ngo n'abandi bameze nk'Abayuda, kuko nabo harimo Abayuda, babandi bemezwa n'ibimenyetso. Haleluya. Pawulo yaravuze ngo byose ifatanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza. Gupfa kwa Utuko cyari ikibazo gikomeye, cyari umubabaro. Ariko ku rundi ruhande, Pawulo kubera ko yari afite ubwami bw'Imana muri we, kubera ko Pawulo yari afite imbaraga z'Imana ziriba muri bwa bwami, ngo Pawulo aramanuka agera yubama kuri Utuko, za mbaraga zo muri bwa bwami zihindura, zituma Pawulo azura Utuko. Noneho icyavuyemo ni uko ba bandi bemezwa n'ibimenyetso batashye babanywa wa mugabo, icyo twabonye yazuye umuntu. Haleluya. Za mbaraga zakoze, bwa bwami tubwira butandukanye n'ubwami tumenyere, kuko ubwami turimo bw'Abaroma. Kuva twabaho ntiturabona umuntu bwazuye, kuva twabaho ntiturabona indwara bwakijije, kuva twabaho ntiturabona ikimenyetso cyangwa igitangaza kivuye muri ubu bwami. Ariko wa mugabo Pawulo yatubwiraga ubwami bwa Kristo wapfuye akazuka, yatubwiraga ubwami bw'umugabo udasanzwe, twari twananiwe kubyumva, twari twananiwe kubyemera. Ariko umugabo witwa Utuko yapfuye,
turabibona n'amaso ko apfuye imbaraga zo muri bwa bwami Paulo yavugaga zimukoraho utuko arazuka haleluya nukuvuga ngo ubu bwami dukorera ubu bwami tuvuga ubu bwami buri muri twebwe hari icyo bukora bugasigara buvuga ubutumwa kubw'ijambo ry'Imana rihindura ariko bugasigara buvuga n'ubutumwa kubw'imbaraga z'Imana zibukoreramo kubw'imbaraga za nyiri ubwami kubw'imbaraga z'uyu mwami w'abami haleluya njambwira abantu rimwe na rimwe ngo natwe kuri iki gihe twakora ibyanditswe ibyakozwe n'intumwa twakongeraho imirongo twakongeraho amaparagrafe kuko abantu bafite ubwami bw'Imana muri bo hari uburyo Imana igikora izimbaraga zigakorera muri twebwe ukumva ahari ukabona ibitangazo ukabona nk'ikimenyetso kigaragaza ku bwami bw'Imana buri muri wowe ukumva ntabwo ufite uburyo bwo kubibwira abantu ngo bamenye yuko ubu bwami bw'Imana yubana nabwo hari ibihinduka Haleluya. Iyaba hari ibikunda twajya dufata ibyakozwe n'intumwa nibirangirire ku bice 28 umuntu agashyiraho kicyo cya 29 akavuga ibye nundi akavuga ibye ibi byakozwe n'intumwa byazagira ku rwego navuga ngo rwa infini kubera ko hari abantu hari uburyo bwinshi twabonye imbaraga z'Imana ziturutse muri ubu bwami Haleluya. Igitondo kimwe nagiye mu kazi hanyuma n'ubuhamya butoya bw'imbaraga z'Imana nabonye cyangwa se abantu twari kumwe babonye mu gitondo kimwe njya mu kazi nakoreraga ahantu hansaba gutega moto noneho ngezaho nafatiraga moto nari mfite umumotari ntwara twari tumenyeranye noneho nari naramufashe kugira ngo ntajya mbura uko ngenda ngahuzagurika noneho uwo mumotari ngiye aho namusanze masanga harundi mudamu umudamu aradusaba kuko nta yindi moto yari ihari ati birashoboka ko mwantendeka kuko ndeba icyerekezo njyamo aricyo namwe mujyamo numva nta kintu bintwaye n'umumotari arambwira ati nta kibazo niba ngiyewe nkanjye wamukoreshaga ku kwezi arambwira ati niba ntacyo bigutwaye twamutwara haleluya umudamu turamutwara yicara inyuma yanjye nicara hagati umudamu yari afite envelope nini izisaze sanswe duhahiramo envelope ya kaki noneho kura ko yari yicaye inyuma kandi ahantu twagombaga kujya twaratereraga afata bya byuma by'inyuma kuri moto kugira ngo ataza kugwa kugira ngo afate neza ampereza ya envelope ndayifata mu ntoki nta kindi kintu nari mfite mu ntoki uretse ya envelope kandi nari nicaye hagati haleluya turagenda tugeze ahantu uwo mudamu yagombaga gusigara ava kuri moto avuyeho envelope nari nyifite ngiye kuyimuha envelope irabura Haleluya. Envelope turayishaka kuko turayibura kangwa atari ko mpi ya envelope. Ndamaze atari urimo kumbona akangura ngo nahoze nyibona. Ntabwo mu muhanda envelope nini yakaki yatakara ngo munanirwe kuyibona. Ntabwo envelope yatakaye envelope nari nyifite. Ariko ngiye kuyimuha envelope irabura. Haleluya. Envelope imaze kubura ngiye nari ndimo kujya mu kazi. Umudamu yarageze aho ajya yishyura motari arangije arati envelope yanjye. Ndamubaza ngo envelope irimo iki arahambwira ngo envelope yari irimo umufuka envelope irimo umufuka ndamubaza ngo umufuka ugura ngahe arahambwira ngo ugura amafaranga 200 ndavuga nti rero ntago mfite amafaranga 200 muha amafaranga 500 ndamubwira nti ugende hano hirya haragasantere ufuragura envelope ugure n'umufuka urumva envelope umufuka ugura 200 ngiye muhaye 500 mfite ambwira umumotari turikomereza urugendo haleluya hanyuma umumotari ngejeje aho agera aragaruka agarutse asanga wa mudamu aracyahagaze hahandi twamusize umudamu amubonye arongera aramuhagarika aramubwira ati nari ngutegereje aramubwira ati envelope yanjye motari aramubwira ati ariko envelope twayikwishyuye si umufuka wa 200 none yaguhaye amafaranga 500 kubera icyo gikomeza kuvuga envelope umumama aramubwira ati reka dutahe n'ubundi envelope yanjye yabuze kutagiye kwigura ati ngiye wa envelope yanjye haleluya noneho bataha umudamu aramubwira ngo iriya envelope irambabaje inteye agahinda ntazigera nkira iriya envelope hariya twari duhagaze wahabonye mumatara avuga ngo nahabonye aramubwira ngo hariya twari duhagaze ni kwa mupfumu haleluya ntago nari mbizi nta nubwo iyo nzira twayinyuragamo ni kubyo kwa mupfumu ntago twari kubimenya bimenywa n'abajyayo ni ukuvuga aramubwira ngo iyo envelope ntago hari harimo umufuka iyo envelope hari harimo imbuto
ngo narinjanye ngo kandi uyu muntu narinjanye imbuto sinzongera kumubona mu yandi magambo uyu muntu arancitse haleluya ngo umumotari aramubwira ngo envelope wayihaye umuntu utariwe wi envelope wayihaye umuntu utariwe kuko uriya ni umukozi w'Imana haleluya icyo nshaka kubabwira uyu mumotari yamenye gutanga ubuhamya aramubwira ngo uriya ni umukozi w'Imana nibo wari ugiye guhemukira umuntu ukaba ari wamuhaye envelope iriya envelope ntabwo nyine yari bugereyo envelope yaratakaye koko icyo nshima Imana icyo mvuga cy'imbaraga z'Imana izi imbaraga z'Imana zitransforma izi imbaraga z'Imana zihindura uyu munsi ndahamya yuko zakuye uwo muntu warugiye warufite warujyaniwe imbuto ku mupfumu zatumye uwo muntu abaho ntabwo mfite amakuru sinongeye kubona uwo mugore sinkeneye no kumubona yenda cyangwa se ngize amahirwe ubwo buhamya umumotari yamuhaye cyangwa se nubwo buryo ya envelope yabuzemo we ngo ayireba ngewe ntayibona mu ntoki haleluya twayishaka tukayibura itatakaye bakanagenda no mu muhanda ntabwo umuhanda unyuramo abantu benshi wari umuhanda wo mu cyaro kuko iyo haza kuba hanyuramo abantu benshi aba yarasanze byibura iyo uwo motari yarabonye abandi bamotari bamutwara ariko umotari yaragiyeragaruka asanga n'ubundi agihari atarabona moto imutwara aho banyuze mu muhanda ntabwo bigeze babona ya envelope ntabwo ari ya envelope yatakaye ahubwo hari imbaraga zimiri zindi nuko uvuga ngo kuri iyo moto hari imbwami bubiri haleluya hari hari ubwami bubiri bufite imbaraga zitandukanye ariko hari ubwami bumira ubundi bwami aho yaragiye guhemukira umuntu aho yaragiye kwicisha umuntu habonetse ubundi bwami butanga ubugingo butuma umuntu abaho butuma umuntu arama butuma iminsi yo kubaho kwe yiyongera haleluya rero nashimye Imana icyo gihe numva mu mutima wanjye ndanezerewe atari byo kwikomanga ku gatuza ngo mvuge ngo ndasenga ngo mvuge ngo hari ubushobozi mfite ariko namenye ku bwami bw'Imana buri muri twe hari abo burokora hari abo bukiza hari abo butabara bidasabye ko tuvuga niyo mpamvu icyandiko kivuga ngo ubwami bw'Imana si amagambo ahubwo ni imbaraga hari aho bigera imbaraga z'Imana zigakora utavuze hari aho bigera imbaraga z'Imana zigakora ntacyo ukoze kigaragarira abantu ngo wumve hari imbaraga bashyizemo ahubwo hari ubuntu bw'Imana buri muri ubu bwami hari ubuntu bw'Imana Imana iguha kuko ubu bwami n'ubw'ubuntu ntabwo wakora imirimo nta kintu wakora nta kintu wakora uretse gusaba ubu bwami nta kintu wakora uretse ubuntu bw'Imana bwonyine buguhesha kuba muri ubu bwami nta kintu na kimwe nta mirimo twashobora kuko iyo biza kubibw'imirimo ntabwo tuba turaha iyo buza kubibw'imirimo iya envelope wenda mba narafashe tukayirwanira iyo biza kubibw'imirimo sinzi uko twari kubigenza ntacyo twari kubona twakora ni kubw'ubuntu hari igihe rero ubu buntu bw'Imana buri muri ubu bwami bwa Kristo bumanuka bukaba ku buzima bwacu imirimo mito haleluya igahinduka ikintu gikomeye cyane ndahamya neza yuko uwo muntu warokowe nuko twafashe kuri envelope gusa haleluya uyu munsi ariho ndabihamya cyangwa se numba mbyizeye ariko iyo envelope iza kwinjira muri urwo rugo bari bayijyanyemo uwo muntu aba yarabaye ikindi kintu abatakiriho cyangwa se aba yarabaye uko uwo mwanzi we yabyifuzaga haleluya ariko hari ubundi bwami hari ubwami bubiri butagendana hari ubwami bubiri budahura uko niko Yesu yavuze ngo ntabwo mwakorera abami babiri wakunda umwe undukamwanga ntabwo bishoboka yuko twakorera abami babiri rero n'uwo mumotari yarahetse amama abiri hagombaga kubaho ubwami bumira ubundi haleluya izo ni imbaraga z'Imana izo ni imbaraga ziri muri ubu bwami zibaho guhindura zituma ibintu bihinduka ntabwo transformation ishobora kuba itarabaye kuri uwo mudamu wari ugiye gukora ibyo ngibyo ariko transformation ikinjira no ku mumotari kuko nawe yagiye yumva hari ikindi kintu kibaye yagiye yumva hari ikindi kintu kuko twaje kubona na nyuma nzanarije akazi twabure kuri Rwanda Revenue sanga umuntu yarakijijwe arambwira ngo nta kindi cyanyije nagiye ntekereza ku bintu twagiye tunyuranamo ahantu twagiye tunyura nkabona ko imbaraga z'Imana zirakora haleluya tutavuze ntabwo bivuga ko ntamubwirizaga ntabwo bivuga ko ariko yari afite n'abandi bamubwira ko yajyaga mu rusengero ariko hari imbaraga z'Imana zimanuka zigakora ikintu gifatika imbaraga z'Imana zimanuka zigakora z'ubwo bwami zigakorera muri twebwe ikintu wabona n'amaso ukavuga ngo ibi bintu n'ibyo mu bwami utari ubw'amagambo ubwami bw'imbaraga haleluya Yesu ashimwe cyane
ni byinshi twavuga by'imbaraga z'Imana. Navuze ngo harabahindurwa n'uko bumvise, cyane cyane nk'abagira icy'abantu bafite ubwenge, ariko hariho n'abandi bahindurwa n'uko bafite ibyo babonye. Rero ubu bwami bw'Imana iyo twase idusenze tukavuga ngo buze muri twebwe, iyo buje muri twebwe ntabwo babuje ngo abami ba kera twabahaga amakoro, abami ba kera twabahaga amaturo ngo bakavuza ingoma bakajyana amagi n'inkoko n'ibindi n'amashaza ku karubanda. Ariko ubu siko ubu bwami bw'Imana bumeze, ntabwo bukeneye guhabwa, ahubwo ubu bwami bw'Imana buratanga, ubu bwami bw'Imana buragaba, ubu bwami bw'Imana burakiza, ubu bwami bw'Imana, haleluya, umuntu abura icyo amagambo yo kubuvugamo, kuko ni ubwami buhindura abantu bakabona ko hari impinduka, ni ubwami bw'Imana bwagura umuntu bikabona ko yagutse, ni ubwami bw'Imana buhindura amateka. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Kandi ubwami bw'Imana bugakora budasakuje, ubwami bw'Imana bugakora abantu batavugije ingoma ngo bigaragare yuko abantu bashyizemo imbaraga, bigaragare ko abantu hari ikintu bakoze kugira ngo bagire icyo bageraho, ahubwo ubwami bw'Imana ni ubw'amahoro. Haleluya, ni ubw'umunezero, ni ubw'ibyishimo. Ibyishimo biva ko hari imbaraga z'Imana zakoze zigakuraho umubabaro, hari imbaraga z'Imana zakoze zikura inzara mu rugo rw'umuntu abantu bararya baranezerwa, hari imbaraga z'Imana zakoze zo muri ubwo bwami zikura indwara mu buzima bw'umuntu, umuntu arakira abantu baranezerwa. Ubu bwami bw'Imana buhindura. Iyo abantu banezerewe batanga ubuhamya, iyo abantu banezerewe bavuga izo mbaraga z'Imana, abantu banezerewe bakora ivugabutumwa. Uyu munsi turavuga ubutumwa, uyu munsi turahamya ubwo bwami bw'Imana n'imbaraga zabwo, kubera ko twazibonye zihindura, kuko twabonye duhinduka, twabonye tuva kure, twabonye hari byinshi umuntu yavuga. Haleluya. Rero muri ubu bwami bw'Imana harimo byinshi bituma abantu bizera ko Imana ikora ibikomeye, kandi harimo byinshi bituma abantu bahamya ko hari Imana ifite imbaraga koko. Ubu bwami bw'Imana butandukanye n'ubwo tubwirwa, n'ubwo turebana abantu. Ubu bwami bw'Imana butandukanye n'ubwo twumva abantu ari ukuntu abantu babuvuga. Hari bene data bo mu bwami bw'Imana nabo barabuvuga, ariko washaka imirimo, washaka imbaraga zabwo, washaka icyahindutse, washaka icyakorotse ukakibura. Ariko reka mbabwire, haleluya, dufite abagabo n'abagore bahamya ubwami bw'Imana kuko babubonye, kuko bwatuye muri bo, kuko basenze isengesho rya data wa twese bakavuga ngo ubwami bwawe buze, ubu bwami bwamara kubageraho, hakabaho impinduka. Uyu munsi bakaba bahamya neza, bahamanya n'umwuka wera ko hari icyakoretse. Haleluya. Twavuga byinshi twagiye tubona igitondo kimwe nanone nahawe deadline vyuka mu gitondo abantu bakoze mu ma ONG ari international cyangwa se abantu babo bakoze mu ma project ahabwa inkunga n'abanyamahanga na Saudi Bank, hari ukuntu bahorana baba under pressure, bahura n'igitutu cya raporo, bahura n'igitutu cyo guhora udasinzira, mu gitondo bakakubaza ikintu kiremereye utari buze guhita ukibona. Noneho rero igitondo kimwe mbyutse mbona message imbwira ngo saa mbiri uduhe raporo y'umuntu runaka, ube wavuyeyo abe yagusinyiye, kuko hari ibintu dukeneye iwe bitarenza saa tatu tutari twabibona. Haleluya. Uwo muntu yari atuye hagati yanjye nawe, hari harimo undi murenge. Haleluya. Noneho barambwira bama amakuru uko umuntu ari umumotari, barambwira ngo saa mbiri uze mu kazi ufite iyi raporo wabonanye nawe yahagusinyiye, mwasinyishije mu buyobozi bw'umudugudu, kubera ko hari ibintu dukeneye iwe tugomba gukoresha, ni ibikoresho dukeneye iwe, kandi agomba kuyidusinyira akabiduha. Haleluya. Hazagamo no kumwigisha, ni ukuvuga ngo ndi bugereyo mbere ya saa mbiri mwigishe ibintu abyemere, ko narishwe mobilization abyemere, namara kubyemera ansinyire tujye kwa mudugudu usinyishe saa mbiri mbe nabitanze. Haleluya. Ibintu mbyibaza ariko nabaga nzi uburyo birimo bibiri strict, nabaga nzi uburyo dukora, nari mbuzi nta n'umwe narenganye, wabaga binsabye n'abayabaga yabisabwe n'ababisabwe n'ababisabwe n'abandi, ubisaba wo hejuru ntabwo atekereza ku bihe biri butware, ntatekereza ko uwo muntu atari buboneke, icyo ashaka ni uko haboneke iyo raporo. Mu gitondo ndabyuka
numva mbuze aho nkwirwa numva mbuze icyo nkora ariko ndavuga ngo dufite imbana dufite imana ishobora byose uwiteka imana ungende imbere ndabyuka ngera ku muhanda itegura ngera ku muhanda noneho nkunda kuvuga moto nakoreshaga moto haleluya noneho umumotari wa mbere arahita ndamuhagarika arambwira ngo aho hantu sinahajya umuntu wa kabiri motari wa kabiri aje arambwira ati hari undi munanye ngiye gufata ubwo niko amasaha agenda aho hantu nabagandi na hantu ushobora kumara iminota 15 cyangwa 20 utarabona moto ubwo nabaga ngenda namagara uvuga ngo iri bunsange mu nzira irahantwara ariko umutima umbwira ngo saa 2 ugomba kuba ufite iyi raporo haleluya noneho imbaraga z'Imana zirakora ubwami bw'Imana buri muri twe burakora tuba bufite ubuntu bwabwo bafite ukuntu butegura ibintu byabwo noneho ntego mu motari wa gatatu umugabo arahagarara ndamubwiye ndashaka kujya ahantu hanaha nababwiye ngo ni hagati aho narinde hari mu murenge umwe tugomba kurenga undi murenge tukagera mu wundi aho hantu niho najyaga ku murenge wa gatatu haleluya arambaza ngo ugiye kwande ndamubwiye ngiye gushaka umuntu witwa gutya na gutya amazina yenda yamubwira bahambwiye ko atuye muri uyu mudugudu ariko igikomeye bahambwiye ko ari umumotari kandi mukeneye mbere ya saa 2 ngomba kuba mufite kuko saa 2 ndajyana raporo aho bayintumye haleluya ambaza ibibazo nka bibiri bitatu ariko arantwara ngo ati ndakujyana uko tugenda genda mbaza ngo mbese muramushakira iki ndamusobanura icyo mushakira numvaga ntago nzi cyatumye nkingukira uwo muntu ndamusobanura mubwira ibyo nshaka mera nkaho ndimo kumwigisha nkaho nakabaye nigisha uwo ngomba gushaka haleluya umugabo ndamubwira ndamushakira ibi nibi arambaza ikibazo nka bibiri nka bitatu haleluya noneho icyatangaje uwo mugabo arangije arambwira ngo uwo muntu ugiye gushaka ni jyewe haleluya haleluya arambwira ngo uwo muntu ugiye gushaka ni jyewe ushobora kutumva uburemere bwabyo kuko muri ayo masaha yo muri icyo gitondo nicyo n'uburyo natekerezaga n'uburyo nibwiraga ushobora kutumva uburemere cyangwa se uburyo nabyakiriye n'uburyo ikibazo cyari kindemereye n'uburyo nibazaga ukuntu saa 2 ndi bugere nkasanga umumotari yagiye mu kazi umumotari bakambwira aho yagiye nkamukurikira amasaha akaba aragiye niko bahamagara ku matelefone niko bagutesha umutwe niko numvaga mpangayitse wa mumotari arambwira ngo haleluya ngo wihangayika uwo muntu ni jyewe byari ubwa mbere mubonye ntago nari muzi nawe ntiyaranzi ariko arahagarika kugira ngo ngure ko ari njyewe anyereka akaranga muntu ke arambwira ati rero ubu nonaha wabimbwiye nabyumvise ngo usinyire tukiri hano cyangwa tujye kwa mudugudu haleluya ndamubwira nti nsinyira impapuro nari nzifite aransinyira amaze kunsinyira tujya kwa mudugudu aransinyira saa 2 yarakomeje arantwara ngeza mu kazi haleluya ndavuga ngo ubwami bw'Imana buba muri twebwe bufite imbaraga zimura imisozi bufite imbaraga zihindura ibyanze guhinduka bufite imbaraga zikora ibikomeye uyu mugabo haleluya bufite imbaraga zishobora gukora transformation umuntu agasigara abonye ikimenyetso utamubwiye amagambo menshi ntabwo uwo muntu namubwirije ariko narangije ndamubwira nteka nkubwire haleluya nteka nkubwire dufite Imana ishobora byose nahise mfata umwanya wo kumubwiriza nyuma yuko ambwiye yuko ari we ndamubwira nti dufite Imana ikomeye dufite Imana irenze dufite Imana nawe wakwizera dufite Imana nawe wahagararaho uyu munsi kuko iyi Mana igitangaza inkoreye nawe yakigukorera umugabo twagiye haleluya ambwira ati nanjye ndumva ari igitangaza gikomeye ntabwo nari mfite gahunda yo kuza muri iki cyerekezo ubundi nkorera mu kindi cyerekezo ariko nabyutse mu gitondo umuntu ampagara arambwira ati ikora uko ushoboye unjyane aho hantu yamujyanye icyo cyerekezo nari ndimo haleluya rero ubwami bw'Imana bushobora kukwerekezaho icyo wari ukeneye ubu bwami bw'Imana bufite imbaraga zikwinjiza ku cyo wari ukeneye bufite imbaraga zikwinjiza ahandi hantu wahagera ukabera abandi ubuhamya iyo ubereye abandi bantu ubuhamya habaho transformation habaho guhinduka ndabizi neza uyu mugabo nago twongeye twabonanye nk'iminsi ibiri cyangwa itatu ariko najyaga ngenda nkumva avuga ngo dufite hari umuntu ufite Imana haleluya kandi iyo mana
yumva yarayibonye kuko nafashe umwanya wo kumubwira arambwira ati no kuba mwantomboye kuko byabaga birimo amafaranga ibyo bintu menshi umuntu kakura raterite ku butaka bwereka mbivuge hanyuma ubutaka kabumusigira kandi wamwishyuye haleluya yabonye amafaranga aravuga ngo nizo nima kuko iyo tumubura arambwira ati n'Imana ishobora byose n'Imana nanjye ndayibonye ntabwo ndi umukiriso ntabwo nsenga ariko nanjye mbonye y'Imana yawe nyikubonyemo kubera ko mbonye amafaranga iyo muza mukambura sinjye ufite iritaka ryenyine n'abandi bararifite iyo uzu kambura wari gushake nundi ariko Imana ubwami bw'Imana bwamusunitse bumwegereza mu cyerekezo ndimo turahuye nababonye amafaranga ariko noneho abonye n'ubuhanya bw'uko Imana ikora ibikomeye haleluya ngeze mu kazi barambaza ngo bigenze kuko ntabwo bumvaga ko saa mbiri nabanzanye ibyo bintu bansaba umudugudu wasinye n'abantu keneye bose basinye barambaza ngo bigenza gute ndamumura ngo ndasenga haleluya arambwira ngo si icyo nkubaje ndamubwira ngo ubigendamo ngo ndasenga haleluya suko nsenga cyane suko nsenga kurusha abandi suko nsenga birenze iby'abandi ariko icyo nshaka kukubwira nuko iyo uhamagaye ubu bwami bw'Imana haba transformation haba ikintu gihinduka haba uburyo ugenda ubyumva habaho n'uburyo ubibwira abantu bakumva ko ufite ibintu bifatika ufite ibintu biremereye Imana yakoze abatumvishwa n'ijambo ubwabo ngo ribahindure kuko imyumvire yabo iri ku rwego ruciriritse kuko imyumvire yabo iri ku rwego ruri hasi ntago twahaye urugero rumwe rw'imitekerereze ntago twahaye urugero rumwe rw'imyumvire ntago twahaye urugero rumwe rw'imikorere rero n'imibereho twahawe uburyo butandukanye rero muri ubu bwami bw'Imana nanzura haleluya mu buryo bwo guhindura abantu mu buryo bwo guhindura abantu bagasigara babona iby'ubwami bumva babishaka babikenera nuko ubu bwami bw'Imana bukorera mu ijambo riremereye umuntu yakumva akabangwira ijambo rifite ikirisunika ku mutima wanjye ndumva ari ahantu ririmo kungeza rikaba ryaguhindura hakaba transformation abantu kubera ko waryize ukarigenderamo haleluya dufite ibyanditswe tugenderamo ufite ibyanditswe biri muri aya masezerano y'ijambo ry'Imana aho ufata icyanditswe ukagigenderamo kikaguhindukira ubuzima kikaguhindura kuko ni ijambo ryavuye ibwami waryizeye ryakuzuye uko ukomeza kuryatura no kuryizera kuko wumva ko rivuye ku ntebe y'ubwami bukomeye rikagenda riguhindura ugahinduka ugasa n'iryo jambo rikagukorera haleluya Yesu ashimwe cyane rikagukorera kuko waryizeye hariho nundi uzizezwa nuko hari icyo yabonye hari igitangaza yabonye hari ikimenyetso yabonye icyo kimenyetso rero nicyo gitangaza biva kuri izi mbaraga ziri jambo riva kuri izi mbaraga ziri mu bwami bw'Imana hahandi bitaba ari amagambo ahubwo imbaraga z'ibyakoretse imbaraga z'ibyavuzwe imbaraga z'ibigaragara igatuma umuntu yizera agahinduka agasigara agenda yumva atakiri wa wundi n'abamureba bakabona yarahindutse kubera ko muri we afite kwizera ko Imana yakoze biriya izakora na biriya ubwami bw'Imana buri muri we ubwami bw'Imana yakiriye ubwami bw'Imana yizeye haleluya yatuje muri we bufite imbaraga zose zishobora gutuma umuntu ahinduka akaba icyaremwe gishya agasigara abereye abandi icyitegererezo agasigara abantu bakwibazaho abantu bagutekererezaho ako kanya uko abantu bakwibazaho iyo babwira iby'ubwo bwami usigara uhindutse umuvugabutumwa kubera yuko uravuga ibyo Kristo yakoze uravuga ibyo bwami bwakoze nshuti bene data haleluya ubu bwami bw'Imana buhindura ubu bwami bw'Imana bufite cyangwa se bufite intego yo guhindura Yesu ashimwe cyane haleluya ubu bwami bw'Imana bufite intego yo guhindura reka tubushake turabizi ko buboneka turabizi ko buhari Yesu yaratubwiye ndabisubiramo ngo nimusenga mujye muvuga muti data abo twese uri mu ijuru izina ryawe ubwami bwawe buze ubu bwami bw'Imana nibuza ntacyo tuzabuburiramo nubura imbaraga z'ijambo kuko imyumvire iri hasi ntabwo uzabura igitangaza n'ikimenyetso cyakozwe n'imbaraga zo muri ubu bwami haleluya ntabwo uzabura guhura n'umugabo cyangwa umugore ufite icy'Imana yakoze muri we akakikwereka ukakibona n'amaso ukemezwa n'ikimbaraga zo muri ubu bwami zakoze
Haleluya. Rero turabagabo n'abagore bo guhamya navuze ngo twakwandika ku byagozwe n'intumwa tukongeraho ibindi bice byazaba muri mfini kuko abantu bose bafite ubwami bw'Imana muri bo babonye imbaraga zihindura zabakuye ku rwego zibageza ku rundi uyu munsi haraho zidukuye haraho zitugejeje haraho zirimo no kutwinjiza ntabwo bigarukiraho ngaho ntabwo byakoze umunsi umwe birakora ibihe byose haleluya rero icyo twasaba abaduteze amatwi n'abari badukurikiye nuko mwakwizera ubu bwami bw'Imana budahinduka ubu bwami bw'Imana bufite imbaraga ubu bwami bw'Imana bwo ntabwo buhinduka ahubwo ubu bwami bw'Imana burahindura ubu bwami bw'Imana buhindura amateka ubu bwami bw'Imana buhindura ibyanze guhindurwa n'ubwami bw'isi ibyanze guhindurwa n'ibituzengurutse n'ibidukikije bihindurwa n'imbaraga zo muri ubu bwami reka durekere hano turabizi ko amasaha nayo abagenda ariko icyo twizeye nuko ubu bwami bw'Imana bwatuye muri twe bugatuma twumva dutekereza ko twakongera ku byakozwe n'intumwa ku byo Pawulo yakoze yakoreshejwe n'ubu bwami ku byo ba Petero bakoze ku byo ba Isaka baboneye igerari mu izina rya Yesu Kristo ubu bwami bw'Imana nawe bwatura muri wowe bugatuma nawe ugira chapitre y'ubuzima bushya wakongera mu byakozwe n'intumwa kuko imbaraga ziburimo ntago zirobanura ku butoni imbaraga ziburimo zirahindura zititaye kuri we uvuka ukomoka ahubwo zihindura zitaye ku buryo wabwakiriye rero wakire ubwo bwami bw'Imana muri wowe bugira icyo bukora bugira icyo buhindura hanyuma guhinduka kwawe kubivuga butumwa kuba kuzengurutse nabo bahinduke mu izina rya Yesu data turagushimye tuguhaye icyubahiro kubwo uyu mwanya tumaze imbere y'ubwoko bwawe ari abaduteze amatwi n'abatwumva reka izina ryawe rikomeze gushyirwa hejuru kandi ubwami bwawe bukomeze gutura muri bo bugaragaze imbaraga zabwo kandi buhindure benshi ubwo bubereyeho guhindura hahinduke benshi hagaragara imirimo n'ibitangaza byawe kugira ngo abatabasha kumva no gusobanukirwa iby'ijambo ryawe bahindurwe n'imbaraga z'ubwami ziri muri bwo reka rero izina ryawe rishyirwe hejuru uyu munsi wose tubone mu mugisha uhabwa icyubahiro kubwo izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen mwakoze kudutega amatwi naho ubutaha Kristo abane namwe amen.